Iminsi mikuru y'Uwiteka, ibyo wabisanga mu isezerano rya kera mu gitabo cya gatatu cyanditswe na Mose cyiswa Abalewi. Igice cyawo ni icya 23 cyose gifatanye. Uwiteka bwira Mose ati, bwira Abisirayeli uti, iminsi mikuru y'Uwiteka mukwiye kuranga ko ari iy'amateraniro yera, iyi niyo minsi mikuru yanjye. Mu minsi itandatu abarimo imirimo igikorwa, ariko wa karindwi n'isabato yo kuruhuka, nuwo guterana kwera, ntimukagire umurimo wose muwukoraho. Ni isabato y'Uwiteka yo kuziririzwa mu buturo bwanyu bwose. Iyi niyo minsi mikuru y'Uwiteka, niyo guterana kwera mukwiriye kujya muranga mu bihe byayo byategetswe. Mu kwezi kwa mbere, ku munsi wako wa 14 nimugoroba hajye habaho Pasika y'Uwiteka. Ku munsi w'uko kwezi wa 15 hatangiriraho iminsi mikuru y'imitambiko itasembuwe, muzamara iminsi 7 muyirya. Ku munsi uyitangira mujye muteranira ku biteraniro ryera, ntimukagire umurimo w'ubugaragu muwukoraho. Muri iyo minsi uko ari 7 mujye mutambira Uwiteka ibitambo bikongorwa n'umuriro, uwa 7 n'uwo guterana kwera, ntimukagire umurimo w'ubugaragu muwukoraho. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli uti, nimumara kugera mu gihugu nzabaha mugasarura ibisarurwa byaho, muzajye muzanira umutambyi umuganda w'umuganura w'ibisarurwa byanyu, nawe wuzunguze imbere y'Uwiteka kugira ngo ubabere ituro ryemerwa. Kuwa mbere w'isabato ariho umutambya uzunguza, kandi ku munsi muzunguriza huwa muganda mujye muwutambira w'isekurume y'intama idafite inenge itaramara umwaka w'igitambo cyo koserezwa Uwiteka. Kandi ituro ry'ifu rituranwa nacyo rijye riba ibice bya 12 bya efa y'ifu y'ingezi ivuganywe n'amavuta ya Elayo, ribituro riturwa Uwiteka rigakongorwa n'umuriro kumubera impumuro nziza. Ituro ry'ibyo kunywa rituranywa nacyo rijye riba igice cya 4 cya hini ya vino. Ntimukagire umutsima murya cyangwa impeke zikaranze cyangwa amahundo mabisi. Uwo munsi utarasohora ngo muganurire Imana yanyu, iryo rizababera itegeko ritazakuka mu bihe byanyu byose no mu buturo bwanyu bwose. Kandi mujye mubara iminsi muhereye ku munsi wa mbere w'isabato, ku munsi mwazaniyeho umuganura w'ituro ryo kuzunguzwa, mubara iminsi y'amasabato 7 itagabanije. Mubara iminsi 50 igeze ku munsi wa mbere w'isabato ya 7, maze muganurire Uwiteka ituro ry'umuganura wundi. Mu buturo bwanyu mukuremo imitsima 2 yo kuba ituro rijungujwe, ibi y'ibice bya 12 bya efa y'ifu y'ingezi yotsanywe umusemburo kugira ngo iganurirwe Uwiteka. Mumurikane iyo mitsima n'abana b'intama 7 badafite inenge bataramara umwaka, n'ikimasa cy'umusore n'amasekurume y'intama 2. Bibi bitambo byoserezwe Uwiteka, bitambanwe n'ituro ry'ifu n'ibyo kunywa yo kuri byo. Bibi bitambo bikongorwa n'umuriro by'umubabwa uhumurira Uwiteka neza. Kandi mutambe n'isekurume y'ihene w'igitambo gitambirwa ibyaha, n'amasekurume y'intama 2 ataramara umwaka w'ibitambo by'uko muri amahoro. Umutambyi azizunguzanye na ya mitsima y'umuganura n'ababana b'intama bombi, bibituro rijungurijwe imbere y'Uwiteka,
gerezwa Uwiteka bibi by'umutambyi. Kuri uwo munsi mujye muranga ko ari umunsi mukuru jyubabera uwo guterana kwera ntimukagira umurimo w'ubugaragu muwukoraho. Iryo rizababera itegeko ridakuka mu buturo bwanyu bwose no mu bihe byanyu byose. Kandi nimusarura ibisarurwa byo mu gihugu cyanyu, ntimugasarura inkokora z'imirima yanyu zose. Ntimuzatoragura ibisigaye guhumbwa, ahubwo mubisigire umukene n'umusuhuke w'umunyamahanga ndi Uwiteka Imana yanyu. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli uti, mu kwezi kwa karindwi ku munsi wako wa mbere hajye habaho umunsi wo kuruhuka, ubu wo kubibukisha, muwurangishe kuvuza amahembe, muwuteraneho guterana kwera. Ntimukagire umurimo w'ubugaragu muwukoraho, kandi mujye muwutambira Uwiteka igitambo gikongorwa n'umuriro. Uwiteka abwira Mose ati, ariko umunsi wa cumi w'uko kwezi kwa karindwi ni wo munsi w'impongano. Ujye ubabera uwo guterana kwera, mujye mwibabaza imitima, muwutambire Uwiteka igitambo gikongorwa n'umuriro. Ntimukagire umurimo wose mukora kuri uwo munsi w'impongano muhongererweho imbere y'Uwiteka Imana yanyu. Umuntu wese utazibabaza umutima azakurwe mu bwoko bwe, kandi umuntu wese uzakora umurimo wose kuri uwo munsi nzamurimbura mukure mu bwoko bwe. Ntimukagire umurimo wose muwukoraho, iryo ribabera itegeko ridakuka mu bihe byanyu byose no mu buturo bwanyu bwose. Ujye ubabera isabato yo kuruhukaho mwibabaza imitima, mujye muziririza iyo sabato, muhere nimugoroba ku munsi w'uko kwezi wa cyenda, mugeze nimugoroba ku munsi wa cumi. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli uti, umunsi wa cumi n'itanu w'ukwezi kwa karindwi aba ariho mutangira kuziririza Uwiteka iminsi mikuru irindwi y'ingando. Ku munsi uyitangira hajye habaho guterana kwera, ntihakagire umurimo w'ubugaragu muwukoraho. Mumare iminsi irindwi mujye mutambira Uwiteka ibitambo bikongorwa n'umuriro. Uwa munani ujye ubabera uwo guterana kwera, muwutambire Uwiteka ibitambo bikongorwa n'umuriro. Ubu wo guterana mwitonze, ntimukagire umurimo w'ubugaragu muwukoraho. Iyo niyo minsi mikuru y'Uwiteka mukwiriye kuranga ko ari iyo guterana kwera, ngo mujye muyitambira Uwiteka ibitambo bikongorwa n'umuriro, igitambo cyo koswa n'ituro ry'ifu, n'igitambo kindi n'amaturo y'ibyo kunywa, n'ituro ryose n'igitambo cyose ku munsi wacyo. Ibyo ntibibakureho kuziririza amasabato y'Uwiteka no gutura amaturo yanyu, ayo muhiguza imihigo yose n'ayo muturishwa Uwiteka yose n'imitima ikunze. Ariko muhereye kuri uwo munsi wa cumi n'itanu ukwezi kwa karindwi mumaze gusarura imyaka yo mu gihugu cyanyu, mujye muziririza iminsi mikuru irindwi y'Uwiteka, uyitangira ubu wo kuruhuka n'uwa munani ubu wo kuruhuka. Ku munsi uyitangira mujye mwenda imbuto z'ibiti byiza n'amashami y'imikindo n'amashami y'ibiti bisagambye binini n'ingemwe z'imikinga yo ku migezi. Mumare iminsi irindwi munezererwa imbere y'Uwiteka Imana yanyu. Uko umwaka utashye mujye muziririza Uwiteka mutyo iminsi mikuru irindwi, iryo ribabera itegeko ridakuka mu bihe byanyu byose,
mujye muziririza iyo minsi mikuru mu kwezi kwa karindwi. Mujye mumara iminsi irindwi muri mu ngando, Abisirayeli bakavukire bose babe mu ngando, kugira ngo ab'ibihe byanyu byose bamenye yuko nabesheje Abisirayeli mu ngando ubwo nabakuraga mu gihugu cya Egiputa ndi Uwiteka Imana yanyu. Mose abwira Abisirayeli iminsi mikuru y'Uwiteka iyo ari yo.